Rayon Sport, RGB ku wa kane yandikiye Paul Muvunyi ivuga ko ari uwahoze ahagarariye umuryango Rayon Sport imbere y'amategeko, ndetse yandikira n'abagize inzego z'ubuyobozi za Rayon Sport. Ibaruwa Nicolas nayo afite bababwira ko Irimo wihuta, iminota iri kugenda. hakuweho abagize inzego z'umuryango, inteko rusange, komite nyobozi, urwego nkemurampaka n'urwego rushinzwe kugenzura umutungo w'umuryango, kandi basabwa gutegura ihererekanyabubasha bakibona iyi baruwa. Ndetse umutungo n'imari by'umuryango biragijwe komite y'agateganyo, kandi bigomba gukoreshwa hubahirijwe amategeko n'amahame y'imicungire inoze. Bityo ntimwemerewe kugira umutungo mukoresha. Dr Doris Uwicyeza Picard niwe wabisinyeho, umuyobozi wa RGB, ndetse bimenyeshwa na Minisitiri wa Siporo. Ikibazo ni ikihe rero? Muri iyi baruwa hari ahantu mwumva, Tade? Ntabwo se komite executive yavuzwemo? Komite nyobozi niyo yavuzwemo. Kandi nyine Yose komite executive. Kandi hejuru bandikiye Paul Muvunyi wari uhagarariye ubuyobozi bwa Rayon Sport mu rwego rw'amategeko. Hakaba habayemo kwibeshya cyangwa ntabwo yari yemewe. Ikintu noneho cyahise kinancanga, icya mbere ni uko na RGB ubwayo yandikiraga Tadeyo, yandikiranaga na Tadeyo. Yewe n'imyanzuro ya RGB yasinyweho na Tadeyo nk'umuyobozi w'iki? Ntabwo mbyibuka wa Perezida wa association, umuyobozi wa association Rayon Sport. Mu nama yari imaze kubahuza na RGB, murabyumva? Paul Muvunyi asinya nk'umuyobozi w'urwego rw'ikirenga, ndumva. Muri ya baruwa rwose. Iyo baruwa ya RGB yo Cyangwa ni komite ya board, inama y'ubutegetsi, inama y'ubuyobozi. Ibyo ari byo byose, ariko tuzi ko Tadeyo yari yasinye nk'umuyobozi wa komite nyobozi. Hano bandikiye nde? Paul Muvunyi. Icyo ni ikikwereka ko ibintu byo muri Rayon Sport byajemo icyo bita sambaratika. Byajemo sambaratika. En fait, na RGB nayo umenya byagezeho bikayicanga. Kandi ubwo aba bantu bose batowe hari RGB, uyu munsi haraba ihererekanyabubasha. Ihererekanyabubasha abariteguye bagomba kuritanga ninde? Ni Tadeyo. Handikiwe nde? Muvunyi. Reka mbabwire rero amakuru mfite, ibi byose uko byagenze. Amakuru ni uko hari abantu baserebuye ko batsinze Tadeyo, bakamera nk'aho aribo bashyikirijwe Rayon Sport. Urabyibuka ko Murenzi yari muri camp ya Ya Muvunyi. Ya Muvunyi, yewe na Batista. RGB mu kugira ngo ibwire abantu ko bari kwibeshya, ko Rayon Sport ibiyobowe n'inzibacyuho, yandikira Muvunyi. Kuko none se wasobanura gute uburyo bandikiye Muvunyi hano imyanzuro yavuye muri ya nama, Tadeyo yari yasinye, kandi nayo irimo RGB, Tadeyo yari yasinye nk'umuyobozi wa komite nyobozi? Hano bakaba bavuze ko Muvunyi ari we wemewe, ari we muntu uhagarariye inzego za Rayon Sport mu buyobozi, umuryango wa Rayon Sport. Wabisobanura? Noneho Tadeyo akaba ari buza gutanga, gukora handover, ari we ibintu byose biri gusabwa, kandi atari we bandikiye, atari we wari uhagarariye umuryango wa Rayon Sport mu buryo bwemewe n'amategeko. Yakora handover nkande? Nk'umukozi? Oya, ikintu cyumvikanamo cyo habayemo akavuyo, habayemo Urumva ibintu bya Rayon Sport uburyo bicangacana. Uburyo inzego zari zihagaze n'uko zakoranaga, habayemo akavuyo. Uburyo Noneho muri izo nzego, icyitwa inteko rusange ubundi cyitabirwaga n'abayobozi b'ama fan club, muri statut bari bafite inteko rusange, nayo yasheshwe, nayo yakuweho. Amategeko mashya azashyirwaho niyo azagena ngo Ye umunyamuryango nkigwa kuri iyi baruwa navuze ni ko Murenzi agiye guhabwa inshingano zo gutegura amategeko Rayon Sport izagenderaho, azahamagarana. Oya, umva, nabajije bamwe muri aba bantu babirimo. RGB? Oya, bo muri Rayon. Ahubwo ibi bintu mwebwe murabyunderstandinga? Mwe murabisobanukiwe? Do you really? Buri wese abisobanura ukwe. Hanyuma bambwiye ko kuba inzego zose zasheshwe ahanini bigamije gutanga freedom ku gutegura amategeko mashya, nta rwego rukurura rwishyira, ku buryo fan club se zivuyeho? Bati oya, fan club n'ubundi ubusanzwe ni amatsinda y'abafana bahuzwa no gushyigikira Rayon Sport, zirakomeza zikore n'inshingano zazo uko zisanzwe zikora. Hanyuma amategeko namara kudodwa neza niyo azagena fan club niwe munyamuryango. Fan club izahagararirwa na bangahe se muri assemblée générale? Ese umunyamuryango burasa? Kuko twibukanye ko ubunyamuryango bwo butagurwa. Ni ukuvuga ngo bazavuga ngo hari igiciro, ngo nutanga biriya byo muri Kiyovu ngo by'ibihumbi bingahe. 200. Biriya bigenwa na règlement d'ordre intérieur, ntabwo bigenwa na statut. Mushobora kwicara mukavuga ngo ok, muri règlement d'ordre intérieur twemeje ko umunyamuryango azajya atanga umusanzu w'aya n'aya, ariko ntabwo ubunyamuryango bugurwa. Now ibyo rero kuko n'ubundi bafite amezi 3 yo.